Portugal ndaya amahirwe menshi cyane. Ariya amahirwe menshi cyane. Cyane. Clapton banza agiye. Oh yareka babibereke wenda batazagira ngo ni ibicupuri. Bataza kugira ngo ni ifoto. Ariko uko burya Clapton afite ingufu. Numva gutare wishobore. Oya rwaro rugero. Ubu uru no rugero nshatse nazanire ya moto. Mbazanire moto se? Yego. Akira mbazanire moto. Ewe wundi ubwo uzi gutwara moto Craft? Eh muri game kuri telefone ndabizi. Ese waba hari icyo wifuza kugura kuri restora ukunda? Ku isoko se? Cyangwa se ibindi bitandukanye? Ifashishe application ya Pozo Delivery turakugeza ibyo wifuza uko ubyifuza. Yes, reka tubasuhuze bakunzi ba Yego TV Show twizere ko mumeze neza. This is Chris M, representative wa Gorilla Games. Turakwakiriye kuri Yego TV Show. Murakoze cyane Yego. Ubushize twaraganiriye mwatuzaniye watsinze, uyu munsi noneho turimo turaganira kuri promotion. Ese bimeze gute muri Gorilla Games? Ese aba betting abigeze he muri Ero? Ese murabona abantu byifashe bite andi ma company afite imikino y'amahirwe amwe yamaze gufunga amwe muracyakora? Ibanga ni irihe? Ya ibanga nuko twebwe icyambere dufite umwihariko wo kuba ari twe twemerewe ku bettingira online twenyine, nitwe platform wa bettingira online kandi yemewe mu gihugu. Nukuvuga ngo rero abantu ntibagire ikibazo ubu bakomeza ku bettinga. Murabibona corona ntabwo imeze neza, itumereye nabi cyane, ariko ubu ngubu wakomeza ku bettinga kuri Euros uciye kuri Gorilla Games. Hanyuma rero nkuko wari ubivuze muri Euros twatekereje ku bakiriya bacu cyane. Rwa tuti nibyo bari gutsindira amafaranga, ariko se nta bundi buryo noneho twabongerera value chance, twabongerera agaciro k'ibyo batsindira noneho akabasha gutsindira amafaranga ariko agatsindira n'ibindi bihembo. Ya nibyo mubona hano inyuma yanjye, ari bihembo byinshi tuzagenda dutanga muri iki gihe kirushanwa. Hari moto nicyo gihembo gikuru dufite, harimo amafrigo, harimo amakuka, harimo amateleviziyo na ama smart screens, harimo ama telefone ya Infinix Hoten, harimo ndetse n'ibindi bihembo bitandukanye tuzagenda duha abantu muri irushanwa rya Gorilla Games Euro Cup, niko twaryise. Hanyuma nk'uko mubibona uyu munsi tugiye guhemba mu kanya abantu batatu ba mbere bahembwe mu cyiciro. Iri ni irushanwa riri mu byiciro nk'uko rifite ibyiciro amakipe agenda abona tike yo gukomeza. Natwe niko uko icyiciro kirangiye tugenda duhemba abantu ibihembo bigiye bitandukanye. Uti harimo ibyiciro, icyiciro cya mbere ni icyiciro kimeze gute, icya kabiri, icya gatatu, udusobanurire. Ya ni ukuvuga ngo icyiciro cya mbere ni icyiciro kirimo round of 16 cyangwa se kimwe cy'umunani kirangiza, akaba ari icyiciro tugiye guhembamo umuntu wa mbere agiye gutsindira televiziyo. Murabona hariya nini cyane, ni smart screen ya puse 46. Urumva ko twarimo tubwira abantu tuti nta mpamvu uburyo kujya ujya kuvumba umupira mu baturanyi niba leta iri kudusaba kuguma mu rugo. Birakwiriye ko wagira aga screen iwawe ukabasha kwirebera match utabashije kuva mu rugo. Hanyuma umuntu wa kabiri aratsindira smartphone ya Infinix Hoten T. Noneho umuntu wa gatatu twamugeneye decoder ya Canal Plus, ndetse tukayimuhana na bonema kugira ngo abashe nawe gukomeza gukurikira imipira uyu mukino wa Euro. Hanyuma noneho ikindi cyiciro kizakurikiraho kizaba ari icyiciro noneho cya kimwe cya munani. Iki kimwe cya munani kirangiza ni ukuvuga ngo yari group stages, niyo tugiye guhembera amakipe agiye muri round of 16 cyangwa se kimwe cya munani. Noneho ahangaha nibwo noneho tuzongera guhemba bwa kabiri abandi bantu batatu. Ubwo tuzaba twinjira muri kimwe cya kane. Ya tugiye kwinjira muri kimwe cya kane. Ya so hano abantu bazaba bahembwa noneho icyo gihe, umuntu wa mbere azatsindira ya televiziyo ya puse 46 tumwongereho na Canal Plus. Noneho arebe match ariko afite noneho na Canal Plus yo kureberaho. Umuntu wa kabiri akazatsindira ya smartphone akayibonana na internet, ndetse tukamwongeraho n'ubundi na decoder ya Canal Plus. Umuntu wa gatatu noneho tuzamuha nawe Canal Plus na ntuza na abonoma y'ukwezi yo kureberaho. Hanyuma noneho tugeze muri kimwe cya kane nacyo nikirangira twongere duhembwe n'ubundi. Nuvuga ngo icyo gihe umuntu wa mbere tugiye kujya mu kimwe cya kabiri. Yego, abanyamahirwe batatu bazatsinda, uwa mbere azatsindira kuka. Muraza kubona hariya ya kijyambere ya Blue Flame. Yego. Ni kukaza made in Rwanda ziteranyirizwa mu Rwanda. Hanyuma ni kukaza zizewe zifite umutekano garanti y'imyaka itanu. Hanyuma tuzamuhana ya televiziyo, urumva harimo kuka tumeye televiziyo
tumuhe na ya Canal Plus ndetse na Bonama y'ukwezi. Umuntu wa kabiri tukazamuha noneho ya Canal Plus na Bonama tukamwongera na ya smartphone ya Infinix ndetse na internet y'ukwezi. Umuntu wa gatatu nawe akazatsindira Canal Plus ndetse na Bonama y'ukwezi. Noneho final stage twebwe tuzahemba kimwe cya kabiri kikirangira. Kugira ngo none abantu barebe na finale bari mu byishimo bishimye abatsinze umuntu ari kwishima ati natsindiye moto arimo celebrate avuga ati wow ni ibintu byiza reba ka finale ameze neza umuntu wa mbere rero ni uzaba yatsindiye iriya moto mwabonye hariya nshyashya moto ya TVS nshyashya imeze neza 0 km akazatsindira ya TV ya puse 43 agatsindira frigo no tukamuha na Canal Plus ndetse na Bonema y'ukwezi. Wow. Urumva ko ari ibihembo byinshi uzaba wabaye wa kabiri azatsindira television tumuhe ya kuko ya Blue Flame ndetse tumuhe na Canal Plus ndetse na Bonema y'ukwezi. Hanyuma uzaba wabaye wa gatatu we tuzamuha smartphone na internet tumuhe na Canal Plus ndetse na Bonema y'ukwezi. Urumva ko ni ibihembo bigiye bitandukanye icyo dushaka ni ukongera lifestyle cyangwa se ubuzima bwiza bw'abakunzi bacu bw'abantu bakoresha Gorilla Games na agashya nta handi wapfa kubibona mu zindi company ahandi yego watsinda ukabona amafaranga yawe ariko twe noneho twakongera agaciro. Noneho umuntu ashobora kwibaza ati se kujya muri rushanwa bisaba iki nta kindi bigusaba gutegana Gorilla Games ku bantu batariyandikisha bakanda akanyenyeri 8 7 8 kadirisha hanyuma cyangwa bajye kuri website ego cyangwa bajye kuri website www.playgorillagames.com bibuke promo code yago hanyuma none wamaze kwiyandikisha we nta kindi bigusaba gutega amanota ukuntu tuyabara duhera ku mafaranga igihumbi igiteranyo cy'amafaranga igihumbi ushobora gushyiraho inshuro imwe cyangwa ukashyiraho inshuro nyinshi igihumbi kiguhesha inota rimwe muri iri rushanwa hanyuma noneho bet imwe ukoze uguhesha igice cy'inota muri iri rushanwa hanyuma ayo manota niyo agenda yiteranya niyo mubona twahembeho aba bantu hanyuma noneho overall niturangiza irushanwa tuzahemba bo abantu noneho bazaba baratsinze mu irushanwa ryose tuzateranya umuntu uzatsindira moto n'ugwango azaba yarahereye muri group stages a betting noneho duteranya ayo manota yose uzaba wa mbere ni uzatsindira ibihembo nyamukuru n'uwa kabiri n'uwa gatatu gutyo. Ubwo nari ngiye kukubaza ngo mubwirwa n'iki umuntu wa mbere kugira mumenye ko ari we wa mbere mubibwirwa n'iki ya urumva na manota uyisubisubirizamo ubwo na manota bigenda ku manota inshuro wabetinze yego inshuro wabetinze n'umubare w'amafaranga wakoresheje okay birumvikanye noneho hanyuma ndagira ngo mutubwire hari abantu bamwe na bamwe turimo kubona muri ino minsi barimo kugaragara ku mafoto harimo uwitwa Shadibu abantu baranamubona ku ifoto hari inyuma kuri bana zitandukanye ziri hano harimo n'uwitwa Infracu Jalik harimo n'uwitwa Rigoga umunyamakuru Rigoga aba bantu mukorana gute kugira ngo abantu banabisobanukirwe aba bantu urumva ni abantu baba barasobanukiye ibyiza bya Gorilla Games tukababwira tuti burya nta nubwo mwakabisobanukiye mwenyine mubibwire n'abandi nabo babimenye niyo mwarabibonye ni abantu bakurikiranwa ku mbuga nkoranyambaga bagenda bazifashisha mu buzima bwabo cyangwa se batangarizaho ibyo tuba dushaka kugenera abantu bacu nka Gorilla Games ni ukuvuga ngo ni abantu twabyeretse nabo babona ko ari ibintu byizewe nabo babigeza ku Banyarwanda nibwo buryo dukoranamo nabo. Ni ukuvuga ngo uyu munsi mugiye guhemba batatu bavuye mu matsinda binjira muri kimwe cy'umunani. Hanyuma bamwe mu bagiye guhembwa ibihembo nyirizina turabonaho hano Canal Plus, isahani, turabona frigo, turabona moto, turabona hotel. Ibigiye gutangwa uyu munsi ni ibiki? Ibigiye gutangwa uyu munsi ni telefone ya Infinix, hotel T. Hanyuma tugatanga na Canal Plus, tugatanga na television mubona hariya nini cyane ya puse 43 nibo banyamahirwe uyu munsi bagiye gutsindira ibihembo. Yego. Hari undi muntu nini bagiye kubabazaho umuntu witwa Clapton we mukorana gute? Clapton nawe ni nk'abo bose ni abantu bashimye ibyo dukora bahitamo kubigeza ku Banyarwanda bahitamo kugenda babibwira Abanyarwanda uburyo ari byiza uburyo byizewe. Naramubonye hano arahari watambuka hano gatoya abanza ugasuhuza h'abanyarwanda ari nako utubwira ibyiza bya Gorilla Games abantu baba bazi ko ari imitwe Clapton abahari abari hano rwose cyangwa iyo bitangaje abantu bagira ngo ni comedy oya abantu baramwizera baba babizi Clapton ntabwo urabitangaza ngo abantu bagire ngo ni comedy ubabereyemo gira aha ngaha gatoya oya ibiriya ni shodi imbere ya moto y'abandi
tegana na yeye gutyo tegana na simba cyingirije se ngo batayireba iyo mbibabwiye ko yakora ibintu by'amashuri adire byo nta ahubwo ati niyo wabo tubeshya twe turabizi ko biriya bintu ari byo hari ibintu ushaka kuvuga bakabyita comedy hari n'ibyo ushobora kuvuga bakavuga ati ibyo byo ntago comedy zivamo turashaka inote turabizi ko nibihembo birimo nta kintu nzi utubwira cyane ko ngiye nakini burayi ntari Cristiano Ronaldo baramwiziye ubwo se nazana comedy imbere ya Cristiano ndinde se ngiye Ndagira kutubwire ibyiza bya Gorilla Games kuva umaze gukorana nayo kuko uri mu bakomedian bakomeye hano mu Rwanda Gorilla Games cyangwa se company ya Gorilla Games yizeye iravugita ariko buriya dukoranye na Clapton byagenda gutya ibyiza bya Gorilla Games mu gihe mumaranye mukorana nibi ibyiza bya Gorilla Games imaze guha amafaranga abantu benshi igihe nabereye muri Gorilla Games nta muntu urambwira ati kuva na bettinga nta kintu ndabona arabanyandikira bakambwira ati wanteye ishaba iyo ntareba stati yawe cyangwa se iyo ntareba post yawe ntago nari kubondiye aya mafaranga ariko nabo nkaba nta numwe urangurira hame na kaburushete mwabantu mwatsinda mukanyirengagiza bimeze bite kwere ndabagaye imbere yayago ndabagaye ko ndabizi mwese muratsinda so hari n'abatsindira ibihembo hari n'abatsindiye kujya kureba ya mikino ya basket bose twarabonanye ndakubwira ngo ibi ni ibintu by'amashuri adiru ni ibintu by'amafaranga twese dushaka amafaranga uretse umuntu washizemo umwuka twese tuba dushaka amafaranga aya rero niyo mafaranga ushobora kujya kuri telefone yawe cyangwa ushobora kuri computer yawe ukabetinga ukabona amafaranga imikino irabanywe noneho iracyahari yose noneho ni amafinali ni ukuvuga ngo icyiciro tugiye kujyamo ni finali nyinshi ni finali nyinshi sinzi ko zizagira finali nkuru ni amafinali menshi kandi aho hose do reba hano uru ni urugero ntabwo ari ibi dufite gusa ndikubabwira uru ni urugero uvuga ngo niba babona telefone bakabona eshatu ziri hariya ntabwo ari izi gusa ni nka showroom ni ukubereka bimwe mu bihembo bashobora gutsindira amafirigo hari umuntu uhora unywa ibishyushya betinga bagukubite firigo umwe agakonje nayo dore izuba rimeze nabi batazagira ngo wenda ngo bahwihwisa ibintu buriya ikintu uba urimo ukabona proud yacyo uracyambara iyo utari proud yacyo uravuga uti Gorilla Games ni nziza none se watubwiye ibyiza byayo ni nziza yewe ariko njye ndi hano mbabwira ibyiza ariko amafaranga yayo nayariyeho wabetinze urumva nyaryaho umugore wanjye arayazi nerarayazi nayo namuguriyemo yawurute urumva amafaranga ya Gorilla muri famiye yanjye yaba ari inshuti abakunzi banjye bakurikira komedi zanjye bayariyeho niba nawe utarayaryaho rero yaryeho uzabona icyo uvuga kuri bonane hanyuma Clapton ndagira ngo utubwire hari igihe umuntu ashishikariza abantu kurya ikintu cyangwa kugura ikintu ngo atagikora hari ahantu uvuze ngo nayariyeho njyewe narabetinze ubetinga wabetingisha amafaranga angahe wariye angahe ntabwo nabeshya ngo nahereye ku mafaranga menshi nahereye kuri bibiri nahereye kuri bibiri ngo bidashya ndavuga ngo mbikubiteho nkubitaho bibiri ngenda nzamuka kubera na betinga nari ahubwo ndacyafite hari amafaranga nariye nigeze kurya bitanu bankubitaho na bonasi ya desa ndavuga izi desa ni izane ntabwo ari izanjye urumva arayiwe wari ari nayo umwana ashyira ku ruhande ngo utangane niba Gorilla yampaye ku buntu ngomba kuyakubita umwana nahereye kuri bibiri mbetinga ho betingi nayo ni nk'uko nawe watangiye yago tv show ugenda umporampora ubona egisperiyanse noneho ujya wumva abobetinga ishya 500 ukoresha miliyoni iki byose nanjye ubu ngeze ku rwego rwiza noneho cyane cyane ngewe ubu ngubu hari ero kapu niyo mparaye ariko ubundi ngewe mbetinga no mu byo bita casino games zo nta kuvuga ngo wenda ngo ku munota wa 90 ngo barashyiramo igitego kintungure ngo mbe ndariwe oya ni wowe ubyikorera hariya casino games ni ishuwa diri ziriya zo hari n'ikiboro karega gutyo niba waragiye mu marushanwa yo gutsindira ibihembo ikintu kikagwa nko mu mutaka bagahita bawuguha nabyo niko biba bimeze ngaho ibwira kandi buri cyumweru Gorilla Games bifite poromosiyo sindayi kuva nayigeramo sindabona umunsi udafite poromosiyo nawe ibaze abandi bategereje kuzatanga poromosiyo mu minsi mikuru
Gorilla Games yadutangije mu kuva mu kwa mbere. Ukwa kabiri promosi, ukwa gatatu promosi, ukwa kane. Icya mpuye n'umuntu wazanye Gorilla Games. Nagira ariko se umuntu nagira gutya muri coronara, nagira gutya. Wow, Chris. Ibyo ni byo byose. Uyu ni umwe mu batanga bahamya beza by'umwihariko banakurikiranwa n'abantu benshi bavuga ibyiza bya Gorilla Games. Umuntu ashobora kwibaza ngo izindi kampani ntimwigereranya nazo, ariko nazo zirakora kandi zikora ibijyanye no kubetingisha cyangwa se imikino y'amahirwe. Mwebwe ikintu kidasanzwe hari icyo bavuze ngo twe nitwebwe dukorera online. Abantu bajya muri lockdown, abantu bagira gute, ariko twebwe turakomeza tugakora uko dukorera mu buryo bwa online. Hari irindi banga rirenze kuba mukorera online? Urumva ikindi konte zacu ziba zize umutekano wazo, nta hantu ujya ngo bakubwire ngo urumva ngo urahamagara runaka ngo gushyiraho amafaranga. Twe ni ukuvuga ngo konte yacu uyintegratinga na momo yawe, iyo wiyandikisha bihita byikora ku buryo ushobora kubitsuka n'abikuza ako kanya nta handi hantu uciye. Ni ukuvuga ngo ntabwo nukenera kubetinga saa sita z'ijoro nk'uko bivuze imikino ya kasino, wayikina igihe icyo ari cyo cyose. Nukenera gukina saa sita z'ijoro ntabwo uzajya kubyutsa umuntu ngo none se wanshyireho amafaranga. Uhita ubikora ako kanya, amafaranga ukayakura kuri momo yawe ukayashyira kuri konte yawe ako kanya. Reka tubashimire cyane kandi tubabwire ngo mwarakoze kuzira igihe. Ntekereza ko hari abantu batunzwe no kubettinga, nk'uko mvuga ngo ntunzwe no kuba ndi kuri Yago TV show nshaka ama interview. Ntekereza ko hari abantu batunzwe no kubettinga. Ni ukuri umuntu utunzwe no kubettinga, reka nkubwire ngo big up on yourself. Kandi birashoboka bibaho. Ubushize nakiriye umusore wabettingisha ibiceri 300 arya 1,830 harya 1,830 na arenga. Mene naramwajije saya amafaranga betinga 150 arya miliyoni 3. Ya barari benshi cyane no muri yero hari wakoresheje 5,000. Imbuga nkoranyambaga za Gorilla Games buri cyumweru ndakeka ba. Ya tugenda twerekana abanyamahirwe bagiye batsinda, nabo ni bake duhitamo muri benshi baba batsinze. Nawe niba wumva wagerageza ino mikino y'amahirwe, ntabwo tukubwira ngo bikore kuko tubikubwiye, ahubwo turabivuga ngo bikore kubera ko ubyizeye kandi wumva wabikora. Ikindi bino bintu bibamo analyse, ntabwo ari ibintu upfa guhitukora gutyo. Ukubyinjiramo ni kugenda atangira ku makipe 2 cyangwa 3 cyangwa waba wigize ukacyo nayo makipe 10 cyangwa ngahe. Ikindi kandi ukwirinda no gukoresha amafaranga menshi kuko utizeye ko uri burye cyangwa se utari burye, ariko bigusaba analyse. Banza utuze ni nayo mpamvu bandikaho ngo ntabwo wemerewe gukina ino mikino y'amahirwe uri munsi y'imyaka 18, kuko umuntu uri munsi y'imyaka 18 murabizi ko ari ribu. Ikindi kandi bareba imipira, bareba imikino, ntabwo bavuga ngo Portugal iratsinda Ubufaransa utajya ureba imipira kuko ntabwo ubuzi. Kuko ngo Cristiano ari muri iyi ngiyi ugahita uvuga ngo njye nshyiriyeho Cristiano. Oya, reba imipira umenye ama performance yabo, umenye uko abakinnyi bitwara, birakorohera kugira ngo ube wa betting. Hanyuma Captain, wowe ni iyihe kipe uri inyuma? Ndayikeka kuko twigize kureba na match. Ariko ubu ngubu tuvugana niyo ekipe uri inyuma ni Portugal. Kubera iki? Kubera kizigenza nyine. Mfitemo Cristiano abantu benshi bakunda, nkagiramo na Fernandes ko ndi umufana wa Man. Chris, wowe nubwo nawe uri muri company ya Gorilla Games, niyo ekipe uri inyuma? Ekipe ndi inyuma muri iri rushanwa ni Portugal. Yumvise Chris na Cristiano urumva bihita bigendana, ariko njye ntabwo meze nk'aba bantu. Ndareba nkareba koko nkanaliza nkabona ko ya Portugal ndaye amahirwe menshi cyane. Ariya amahirwe menshi cyane cyane. Crafton banza agiye oya, reka babibereke wenda batazagira ngo ni ibicupuri, bataza kugira ngo ni ifoto. Akoze uko burya Crafton afite ingufu, urumva gutare wiyishobore. Oya, rwari urugero. Uru ni urugero nshatse nazanira ya moto. Mbazanire moto se? Yego. Akira mbazanire moto. Ariko reka kugira ngo ikiganiro ko yarimo gusoza ntago nakubahuka yagore kanyihorera. Ariko iyi ni screen. Cristiano ava hano umureba agatsinda igitego hano ugahita urya amafaranga. Ikindi twibutsa abantu ko izi ni smart TV, ni za TV ushobora no kuba utarebye match nijoro ugahita ujya kuri YouTube ukaba wareba highlights. Ukaba wagira n'izindi application zose, aba ari ama smart TV ajyamo ama application ya Android n'ibindi byinshi bitandukanye cyane. Craft umenya na moto agiye kwiza. Ewe wundi uguzi gutwara moto Craft? Muri game kuri telefone ndabizi.
Mwebizi kuri telefone. Uzi gutwara moto? Nabizi muri game, zimwe zo kuri telefone. Eh. Eh. Mu buzima busanzwe harabakaguhaya ati. Nayicunga. Aka mpamvu nayicunga nuko nafite ibyangombwa byayo. Eh. Naho ubundi banyemereye bakampagarikira. Nayigira nkayitwara. Chris, reka dusoreza handitse na Clapton bashimire cyane kandi mwahisemo neza bamwe mu bantu mukorana nabo rwose mbona ntako batagira. Ntako batagira pe ntako batagira ba ibintu babigize ibyabo ubanza nabo baramenye ubwiza bwa Gorilla Games bakivuza ko ibyo byiza bitabageraho bonyine yaba Shadibu yaba Jarik Infra yacu yaba uyu nguyu Rigogaru yaba nabandi batandukanye mukorana nabo n'ukuri reka mbabashimire cyane hanyuma rero dusoza ibyo ari byo byose hari utuntu nakwita wenda nk'agashingura cumi cyangwa se twatunuma muvuga mutariko nubwo turimo gutanga promosiyo haba hari wenda n'utubonasi haba hari n'utundi tuntu dushaka gushyiramo runaka muteganyiriza abantu bazatsinda cyangwa se n'abamaze gutsinda. Yeah, okay. Nkuko yabivuze nubwo tufite promosiyo ku mikino ariko ya Yelo dufite n'indi promosiyo ku mikino ya Casino ni promosiyo ngaruka kwezi Game of the Month ni promosiyo duhembamo umukinnyi w'ukwezi umuntu wakinnye ku mukino wa Casino tuba dufite uko kwezi uko kwezi twa dufite Football Manager ni umukino umuntu ashobora kugenda ushobora kuba udakunda football twese ntabwo dukunda ibintu bimwe ukaba wakina kuri uwo mukino wa Casino umuntu uzaba wa mbere tumuha 50,000 ayo ni inyongera ku mafaranga aba yatsindiye mu gihe akina wa kabiri tukamuha 30,000 wa gatatu 20,000 urumva ko nkuko yabivuze promosiyo zo zihoraho ibintu bihoraho Copa America ziracyariho izindi shampiyona NBA bari mu mafinali nazo ziriho ya ku muntu ushobora kuba wenda tari no kubettinga kuri Elo hari indi mikino myinshi hari tennis hari table tennis hari imikino myinshi cyane abantu bashobora kuba ba bettingaho ya ndumva ricyo twababwira reka mbashimire cyane kandi Clapton nawe ngushimire kukuba buri munsi udahema gukangurira abanyarwanda ibyiza bya Gorilla Games kugira ngo nabo bagerageze ino mikino y'amahirwe yewe binababesheho bibatunge kandi nawe wakoze kugaragara muri uyu muhango. Nakoze cyane yago kandi rwose nanjye nsoza mbabwire mukomeze mu bettinge muri Gorilla Games niyo ebana niyo ya mbere mu Rwanda ikora online ibihembo batanga nyirango mwabibonye amatelefone amamoto amafirigo ibintu nk'ibyo ngibyo ntagari za promotion zitanga t-shirt uducupa tw'amazi n'ibintu nk'ibyo ngibyo oya ntago hano ari kurwanira ingofero oya ibintu by'amamiliyoni n'amagana ndashoje kandi ndagiye murakoze cyane Chris murakoze cyane.